Aya, inzu ndayubatse, ndayidekoye. Sasa ariko rero uriya mwana nawe ntabwo rwose byarangirira hano pe. Ndashaka ko nawe abona inzu ndayizamuye, yishyizeho amatafari, ibintu by'amarangi byose ndabisoje, igisenge nacyo naragikubise, amabati arashaje kose. Uriya mwana nawe rwose binabambwira byo guhuza amaboko yonyine, guhuza amaboko njye mba numva rwose ntabwo bikigezeho pe. So tuzahuza amaboko yonyine, abandi numva ngo bari kububakira amazu bakajya kuyatahamo, ariko kubaka inzu za kadasiteri n'uducurama, none njye wanjye ndebera pe. Uko nishyizeho niko rikimeze. Oya, ntabwo wayicaramo rwose atarayubatse, ntabwo yagera mama wenyine, nanjye ntabwo byakunda. Ngiye kubanza njye kumureba, tubanze duhure, tubiganireho, numve rwose niba afite n'amafaranga, kuko adafite amafaranga reka ibyo gukorera nta kintu byaba bimaze. Ase Mana yanjye, chéri wanjye kadaheruka kumpamagara, aho numva nta n'agakuru ke mperuka, aho ni amahoro koko? Yaba yarabaye amahoro ra? Ariko ndumva umutima rwose ufite icyizere ko babiri kunkuka yuko ngiye kumubona. Reka ntegereze ndebe. Ya, mbega akazu! Ariko ninjye wabyiteye njya gushaka umukobwa w'umukene. Gusa reka nembereho baze dore uko byifashe. Buraka, bimeze bite sha? Meze neza sha Samu we. Umva rero Buraka, ikibazo mfite kandi ndabizi neza ko ufite uburambe muri icyo kibazo rwose pe. Ndashaka inama zawe rwose ukamara impungenge kuri icyo kibazo. Inama wenda ibyanjye byarananiye, ariko njyewe inama nayikugira nta kibazo. Umva rero Buraka, nkubwiye, nakundanye n'umudada. Uwo mudada rwose turakundana pe, ndamukunda, nta kindi kintu mukurikiranyeho, ariko noneho aho ngeze ndabona byanyobeye. Inzu yanjye narayizamuye, nyikubitaho amatafari yayindi nyine yo mu ifuru, ubu fresh yo batwika, ndayatwitse fresh, inzu barayubatse, ariko aho bigeze noneho birananiye pe. Nkeneye ubufasha bw'umuntu tuzabana, n'ubundi iriya nzu tuzayifatanya, tuzayibamo twenyine. Bivuze ngo rero ahantu hose ugeze umukobwa nta kintu araguha, ngizo nama rero nzizobereyemo. Aha ndabona nanjye kubona umuti ntagiye kwa muganga. Rero rwose izo nama zimbwire vuba vuba kuko ndazikeneye pe. Burangiye inama naguhereza, ubundi baravuga mu Kinyarwanda ngo umuntu n'amafaranga, banza urebe ahantu ifaranga riri. Ku gifu by'ibibwiriza kurira rwose. Buraka, inama zawe ndazumvishe, kanjye kuzishyira mu bikorwa, kangende murebe. Bye rwose Buraka, urakoze, nzakwitura. Sawa. Yababa we chéri, umutima umurututsemo neza neza neza. Uzi ko uvuye hasi ukikubita mu kibuno neza ugatakara hasi? Umva, nari nagukumbuye Mana, ndagukunda. Ese ubundi koko nk'ubu ngubu wabagahe koko? Yewe, ndabona intebe batinze no kuyimereza kandi ibyiciro nta kibazo. Buriya rero Gaju, umukobwa nakunze rwose pe. Urabizi ko mu nzu nta kintu nakubajije, mu isiza ntacyo nakubajije, mu gushinga inkingi ntacyo nakubajije rwose pe. Nimba ari ugushinga inkingi nabyibagiwe kubera ibitekerezo byinshi, mu kuzamura inkuta, mu gushyiraho sharupande n'amabati ndemera nshaka yashaje, ariko aho bigeze noneho pe nkeneye inkunga yawe. Ariko se chéri, sinakubwiye ko nta kintu ngira usibye umutima ukunda koko? Gaje, umutima ukunda ndawumva rwose pe, ndanawushyigikiye rwose pe. Ni nacyo cyatumye ntajya muri fondasiyo nta kintu nkubaza, ariko aho bigeze umutima ukunda dukenewe n'akandi kantu wenda kawushyigikira kugira ngo urwo rukundo nyine rube urukundo rufashe kandi ruhamye rwose pe. Rero aho bigeze ntabwo mbizi, intero ni yayindi, ndacyagukunda, ariko sinzi ikintu watekereje kuri jyewe. Niyo mpamvu ngira ngo ahari wenda umaze igihe utaza kunsura. Ariko rwose mugabo mwiza nkunda, chéri wanjye, rwose ndagira ngo nkubwire ko umutima nkiwufite, ariko ibindi byo ntugire ikintu mbaza pe. Rwose Gaje, urabizi tuzasezerana iki harya? Nyibutsa. Tuzasezerana ivangamutungo rusange. None se ivangamutungo rusange, ko nafashe fondasiyo, ngafata inkingi n'ibikuta, ngafata amabati na sharupande, urumva nidusezerana ivangamutungo rusange uzitwaza iki byibuze kugira ngo numve wenda ko rizaba ribaransinga na wenda njye nawe tugahuza imitungo tuyinganya ko? Ariko jyewe nzakomeza nitwaze uwo mutima, kuko nawe urabizi ibyishimo birahenda, nzaguha ibyishimo. Yego, ibyishimo birahenda ndabyumva, ariko rero nawe wagakwiye kubushyiramo nk'akandi kantu. Nta hene ugira cyangwa harya ingurube waba woroye mu gikari ukayima nkayizitura nkayitahana, kugira nanjye njye kureba ko nagura amabati nk'atanu cyangwa 10, aho tuzajya turara adutwikire? Umva mukunzi mwiza, rero iyo hene ibare mu mutima, ayo mazu n'ibindi byose byo wenda naza kugutwerera nabyo byose bibare mu mutima. Narabifashe byose, ibyo nakaguhaye n'amafaranga n'iki, mbikubira mu mutima, ndagenda ngira igitima kibyibushye kigenda kikagera iyi ngiyi kigukunda koko maze. Ubundi rwose nawe ukabyibuha wumva. Buriya rero ntabwo nakubeshye, ngiye nkigukunda nari nzi ko wenda ufite nk'akantu k'agatungo kataremereye, atari inka, ariko wenda ufite nk'urukwavu cyangwa imbatada cyangwa inkoko y'isake, ku buryo wanayimbagira nkanayirya twarayitunabanye. Ariko ngiye muri ino minsi mo ndumva ntazi ibintu byawe rwose pe. Umaze iminsi urimo uranitwarana nabi, nubwo ukimpamagara, undi se ubundi nta mayinite ujya ugura? Ariko se guhamagara amayite njyewe hari ayo ngira? Wari umenyereje kujya unyoherereza mituyu, jya ukomeza uyinyoherereze umena amafaranga. None se nagize gusakara inzu, njya no kohereza amayinite? Uzi ko mu minsi iri imbere uzanambwira ngo mpindukire nzane n'ibisingizwa nabyo mbikugurire kugira ngo ubone kubizana? None se singukunda? Wowe ibintu byose ujya ubikora, nanjye nkomeze ngukunda. Nta kibazo, nimba ukomeje kuza kunkunda nta kibazo. Njye ndumva icyaba cyiza rero wamperekeza nkagenda nkajya kubitekerezaho, cyangwa tukajya kureba ahantu iyo nzu yanjye iri, ukareba nawe icyaba kiburaho, kugira ngo urebe wenda inkunga wantera, nimba nta kuntu wakubita imitwe muri bene wanyu, tukareba ko twanakigurizaho amafaranga byibuze. Haretse se kuguherekeza nkaba mbiretse, nkakomeza nkakwitekerereza gusa kuri uzi wantwaye roho, umutima, uruhu n'uruhara. Oya, mperekeza, mperekeza. Nguherekeze? Mperekeza. Tugende. Karasi k'agakobwa ko kwa Rubizogo kantwara umusore mwiza wawe. Ntibagira amasahane, ntaho bagira aho kwicara, nta n'ikintu na kimwe, nta n'isambu n'inkweto kaba kazikwiye. Umva ibyanjye bizakora nabo naje dukurikirane neza. Chérie, nuko nguko wayubatse kubera icyo uba utishima njyewe mbona Umva rero gaje nkubwire. Wubatse neza. Nkuko nabikubwiye rwose, nanabikubwiye kare, murabisubiramo, ikintu cyacu kitabashwa nubatse. Ikintu kimbabaza nuko ndi kumva ngo uzavanga nanjye umutungo nta kantu kawe wagize gute washyizeho. Umusore chérie, sinakubwiye ko ngukunda? Ubundi ndabyumva nyine, no kuba nta kintu urazana nabyo ni ikindi pe. Umutima wawe narawakiriye, wibuke ko nanjye kandi nazanye uwanjye. Ntabwo wazanye umutima wawe wonyine ngo ujye uwanjye ngusige, nanjye nazanye umutima wanjye, ariko nshyiraho n'inzu. None nta tungo ufite. Ariko be umutima nyine nazanye umutima uremerewe, ubyibushye cyane, ugukunda cyane, si byose. Mwah. Ndabyumva nyine uranankunda, ariko uramutse ushyizeho n'akantu k'ibati mu rukundo nyine unkunda, ugashyiraho n'akantu k'ibati cyangwa se n'akandi kantu nyine runaka, nshaka no kubaka n'igipangu, kandi ntabwo nacyubaka nta mafaranga ufite. Kandi aho nageze rwose pe, ndananiwe rwose pe. Nubwo nta mafaranga ufite, ariko n'urukundo rwawe rwabyo nta kintu rwamara rwose, urukundo rwonyine se. None se mugabo wanjye mwiza, byarangira mburiyemo koko? None se mukunzi wanjye, binaniye uranuva ko utaburiramo? Wigeze ubonekeramo koko? Ku nzu yose ngiye kuyirangiza nta kintu urazana. Erega twanabaho dukodesha, ariko ngukunda. Ntabwo twakodesha narubatse, rero tugomba kubyigaho. Reka tube duhagaze hano mbe nanayifiringa, ubundi ibindi tubyigaho nyine. Nta kibazo, yifiringa, ariko umenya ko urayifiringa bwa nyuma cyangwa se ukurikira ubwa nyuma. Sha chérie, ntabwo ngibyo aribyo, ni ukuri kw'Imana. Oya, ntabwo twavanga nta kintu ugira. Ehe, hageze bambwiye ko yubatse hariya. Wumva kariya gakobwa iwabo ni abatindi, ntikagira inkweto, nta n'iki muri iyo nzu nziza y'amarangi. Umusore mwiza nkura noneho cyongeyeho ngo ngiye kamuntware. Umva kangende, ikintu icyo ari cyo cyose nzagishyiraho kugira ngo atandukane n'uriya musore. Ntabwo kamujyana amani ngo byemere. Yewe se, kugira ngo ibintu byo kuvanga, nzavanga amabuno siyafite se? Imana rwose, urumva niba rwose nta kintu cyitwa ibati, niba cyagiye, njyewe mfite ikibuno cyiza, urumva mfite n'amaso meza, nzayazana noneho nzaba nayaturumbuye ari manini, nayo tuyavange. Ako kareke gusa uranyereka, unyereka iki se? Nawe nyamvugana n'ubukobwa se, kumvise ibyo kuvanga se kaza ari ibikiza tuzavanga? Ngo agakobwa ni wowe mutagira ikintu na kimwe mugira, uzavanga iki se? Ngo nkavanga iki? Ahubwo se wowe ugira iki ko mbona urutwa nanjye? Ubona ziriya kampanyi z'imodoka zikora mu muhanda, imashini se, ka gacurama k'inzu nubakisha hariya ruguru k'icyitegererezo. Umva, ni njyewe mfite ibyo kuvanga, wowe ntabyo ufite. Sinabikubwiye se gaju, hari abana badafite umutima wo kubaka pe, ariko bafite ibintu byo kubaka. Ubu nanjye nibo nkeneye kugira ngo iyi nzu yanjye yananire hano mu mabati bayizahure. Umva nyine ko adafite umutima wo kubaka, uzanye ibyo kuvanga, ibyo se byakumarira iki ko yabizana ejo mukabigabana, kandi nabwo ukagenda we nta na kimwe ujyanye? Ntabwo nyine byibuze twanagabana, nanjye nkaba mfitemo inyungu muri kwa kugabana kwanjye nawe nyine. Ahubwo musore mwiza, uyu nguyu udafite ikintu na kimwe cyo kuvanga, ubwo se waba ukurikiranye iki? Njyewe mbifite byose, umva byose ndabiguha dute twibanire. Za mashine zirahari? Zirahari. Za modoka zirahari? Zose. Ako gacurama nta kibazo karahari? Karahari. Rero gaje mwiza uvanga umutima, njye ndumva tutakundana, rwota uyu mwanya wawe. Ndabyanze, ndahaguma. Uravanga iki? Baragutunga, uraba ufite iki? Ubwo mwese n'amatungo.